Nongeye kubasuhuza kandi mbaye ikaze kwa Sanzerida nk'ibisanzwe. Ndatekereza mumeze neza kandi murashima Imana. Ushobora kuba waramutse bitameze neza cyangwa se ukaba wagize imbogamizi cyangwa ingorane muri ubu buzima ntibibashe kugenda neza, ariko reka wowe wabashe kuramuka, wowe ufite amagara mazima, wowe wumva ingingo zose zimeze neza, wabyutse ukabasha kujya mu mirimo itandukanye, ni iby'igiciro cyinshi, ni umugisha kuri benshi cyangwa kuri wowe birimo. Ni ukuri ukwiriye gushima Imana, dukwiriye gushima Imana. Rero nanjye nifatanije nawe, wowe unyumva, wowe tuganira, wowe byakunze kubaho byabashije gukunda, reka dushimire Imana ko turi amahoro, reka dushimire Imana ko turi bazima, reka dushimire Imana kuko duhumeka umwuka w'abazima. Kuryama ni itegeko, ariko burya ngo kubyuka ntabwo ari itegeko. Reka rero twebwe byabashije gukundira, bikaba byabashije gucamo, twumve ko hari icyo dukwiye kubwira Imana. Tuyibwire tuti Mana, wakoze kubana natwe, wakoze kutwongerera iminsi, wakoze kutwongerera amasaha, wakoze kutwongerera uburame, tukabona umunsi mushya ku buzima bwacu. Reka rero umunsi mushya wo kutubera imfabusa cyangwa se wobe ari ibisanzwe gusa, ahubwo tujye tugira n'icyo twiga cyangwa dutekereza mu mitima yacu cyangwa mu bwenge bwacu, yaba mu buzima bwa buri munsi cyangwa se mu byo dukora bya buri munsi. Tujye twiga, twisubire, dukunde kwitekerezaho cyane, twumve ko hari icyo tugomba gukosora. Byanga byakunda, haba hari ibyo twangije, haba hari ibyo twakiraniwemo, haba hari ibyo tutakiranutsemo, haba hari bitagenze neza uko byamera kose. Reka uyu munsi rero tuba twabonye, twumve ko ari amahirwe atangaje, hanyuma tugire n'icyo duhindura mu mibereho yacu. Dushobora guhindura mu mibereho yacu, dushobora guhindura mu migabo n'imigambi ufite, kuko umunsi uza ntago uzi ngo ese ejo nzahageza cyangwa ejo bundi, ahubwo uwo munsi waramutse bigakunda niwo aba ari uwawe, niwo munsi uba ugomba kurwaniramo n'ubuzima bwawe. Uwo munsi nyine, uwo mwanya uba uhagazemo, ntabwo wavuga ngo iby'ejo hari ibyo nzakemura ejo. Ya ijambo ry'Imana riratubwira ngo iby'uwo munsi cyangwa iby'ejo bibara b'ejo iyo bahageze kandi nabo. Ubwo rero wowe ushobora kuba utahageze cyangwa se utari buhagere, uyu munsi akaba ari nawo wa nyuma ubaye uri guhumeka, cyangwa se uri kubarwa mu mubare w'abantu bazima. Ariko reka twige kugira ngo umunsi uwo ari wo wose, uko tubyutse, uko dushobojwe, uko tugize amahirwe yo kubona ko tubonye umunsi mushya ku buzima bwacu, tugire icyo duhindura, tugire imigabo n'imigambi iyo cyane cyane yo kwiga cyangwa kwimenyereza gukiranukira Imana, cyangwa se kwimenyereza guhindura imico itari myiza mu buzima bwacu, guhindura imyitwarire itari myiza mu buzima bwacu bwa buri munsi, mu bo tubana nabo, mu nshuti, muri sosiyete, ahantu hose tubarizwa. Twimenyereze kubaho no kubana neza mu mahoro n'abo tubana nabo, haba mu miryango yacu, haba muri sosiyete, haba aho ariho hose wumva ko uhurira n'abantu. Twige kwimenyereza kubana n'abantu mu mahoro. Ndumva ari icyo kintu umunsi mushya uba ukwiriye kudusigira. Mana yanjye, iyo mfashe mikorofone rero muri akaboko nkavuga ntari gukoresha amaboko, numva mutari kunyumva, numva mutari kumva neza icyo ndi kuvuga. Reka rero dushimire Imana, yo yabanye natwe tukaba duhumeka umwuka w'abazima. Isomo gato mbanza gusoma, niyemeje kuzajya nsoma umurongo kugira ngo turusheho kuganira. Ni muri Yakobo igice cya 1 umurongo waho wa 12, avuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza
kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda. Reka tuvuge ikiganiro ni nk'ibisanzwe n'inkomeza ngo ukomeze. Nabasezeranije ko tuzabana uburyo bwose bushoboka, uko nshobojwe, uko mbashije kubona umwanya, tuzagerageza kubana muri uwo mwanya. Tuzagerageza gukomezanya, tuzagerageza gufashanya mu buryo bwose bushoboka. Icyo mfite cyakomeza mugenzi wanjye, nishimira kugitanga kugira ngo byibura habe hagira undi ukomezwa ku bwanjye, dukomezanye, ngo ukomeze hanyuma ariko nawe unkomeze. Hahirwa rero umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Muri iyi si tubayemo tugeragezwa mu buryo butandukanye, tugeragezwa mu buryo bunyuranye. Buri wese aba afite ikigeragezo, cyangwa se abenshi bavuga ngo buri wese agira umusaraba we, buri wese agira umusaraba we, kandi koko nibyo. Nta basangira ikigeragezo, nta n'abajyana mu kigeragezo, ahubwo ukijyamo wenyine, kuko buri wese afite uko ageragezwa. Ariko reka tujye dushimira Imana ko ibana n'abageragezwa, kuko yabanje kugeragezwa, niyo mpamvu yita ku bageragezwa. Yesu azi uburyo kwangwa bibabaza. Yesu azi uburyo gutukwa biryana. Yesu azi uburyo ibigeragezo, kuko yabanje kugeragezwa, niyo mpamvu yita ku bageragezwa kugira ngo arusheho kubakomeza. Reka tujye dushimira Imana rero ko iba yaduhaye umwana wayo kugira ngo dukomeze muri uru rugendo rwo kugeragezwa, atubashishe kugira icyo tugeraho binyuze mu rukundo rwayo, binyuze mu bumana bwayo, mu mpuhwe zayo itugirira twebwe abantu, twebwe abo yaremye, twebwe turi mu isi yuzuyemo kugeragezwa kwinshi kandi gutandukanye. Buri muntu wese rero afite icyo kigeragezo, ariko ijambo ry'Imana riduhumuriza ritubwira ngo hahirwa abanesha ku bw'ibyo bigeragezo, ko nibamara kwemerwa bazahabwa ikamba ry'ubugingo. Ushobora kuba ugeragejwe n'uburwayi, ushobora kuba ugeragejwe n'ubugumba, ushobora kuba ugeragejwe n'ubukene, ushobora kuba ugeragejwe no gupfusha, ushobora kuba ugeragejwe, ni byinshi pe, ni byinshi. Buri muntu wese afite ikigeragezo cye. Ushobora kuba ugeragejwe no kutagira ahantu uba, ushobora kuba ni byinshi, ariko muri byose duhumure ngo yanesheje isi. Yabayeho rero muri iyi si, cyangwa se iyi si turimo, ni uko yatubanjirije kuyibamo, atubanziriza no kugeragezwa, kugira ngo tutazagira urwitwazo rw'uko tutabasha gutsinda, kandi yaratsinze ku bwacu kugira ngo abane natwe. Twishimira rero mu mwami kugira ngo nubwo duhura n'ibyo bitugerageza, nubwo duhura n'ibitugerageza mu buryo butandukanye, ariko tujye twibuka Imana mbere ya byose, muri byose, kubera ko nta muntu wibeshaho, nta muntu wibeshejeho, nta muntu wirwanirira, nta muntu witsindira, ahubwo dutsindirwa n'Imana afatanyije n'umwana wayo yaduhaye kubw'urukundo rwe, kugira ngo muri ibyo byose bitugerageza, muri ibyo byose bituruhije, bituma tutagera ku ntego zo kubana n'Imana uko bikwiriye. Twibuke kurarika Yesu kugira ngo atwambike imbaraga, we atwambutse aho tutabasha kwambuka. Turabyuka rero mu gitondo ukajya guhiga. Hari n'abajya guhiga umugani, akabyuka aho yagiye ntibize gukunda. Hari ababyuka bajya gushakisha iby'ubuzima, amaronko y'ubuzima, ariko yagera mu nzira bakabimwambura. Kandi ubwo yabyutse afite gahunda mu gitondo, yabyutse afite umugambi, avuga ati ngiye gushaka ibigomba gutunga umuryango. Ariko uwo mugisha w'uwo munsi ntawuronke. Reka nkubwire ngo komera, ubuzima saho burangirira. Komera pe, komera mu byo uri gucamo byose, ukomeze ugerageze, komeza guhatana, komeza gutwarana, komeza nturambike,
ntubivemo. Yesu mwiza arahari kugira ngo adukomeze. Yesu mwiza arahari kugira ngo atwunganire. Yesu mwiza arahari kugira ngo atwambike imbaraga idasanzwe. Yesu mwiza arahari kugira ngo atugoboke. Yesu mwiza arahari kugira ngo adukomeze amaboko acitse intege n'amavi asukuma, atwongera imbaraga kugira ngo turusheho kubona bucya. Twe kuba rero bambara ubukeye uvuga ati ndabona n'ejo bitazacya, ndabona n'ejo bitazakunda. Oya, ndi hano kugira ngo babwire ngo tube mu byiringiro ariko bifite intego, tube mu byiringiro bifite intumbero, kuko umuntu wese ubaho mu bwihebe burya haba hari icyo abura. Ni ukuri Imana ntabwo yadusezeraniye ko izaduhana, oya, ahubwo yadusezeraniye ko mu bitugerageza byose Imana yaturemye rero idufitiye umugambi, iriho kugira ngo itwambutse, iriho kugira ngo idukomeze muri uru rugendo rw'ubuzima. Nta kindi rero, nta kindi gituma nicara kuri izi kamera, ni ukugira ngo tubwirane amagambo y'ihumure, ni ukugira ngo tubwirane amagambo y'inkomezi, kuko turi mu isi itugwabiza, turi mu isi dupanga ibyo tugomba kugira ariko ntibikunde, turi mu isi iduhindurira ibyo tutari twapanze, turi mu isi sinzi ukuntu nayita, ariko nta muri iyi si ituruhije, nubwo turi mu isi ituma ducika intege, nubwo turi mu isi ituma tudakora ibyo Imana ishaka, nubwo turi mu isi ituma tutagera ku ntego zacu, nubwo turi mu isi dukamura abantu bakarushaho guhinduka baba babi, abantu bakarushaho gushiramo ubumuntu. Ndi hano kugira ngo tubwirane amagambo y'inkomezi, tubwirane amagambo yo gukomera muri uru rugendo rw'ubuzima bwa buri munsi, kugira ngo turusheho kwigira ku birenge bya Yesu, kuko yabanje kugeragezwa, niyo mpamvu yita ku bageragezwa bose, ahubwo tumwemerere kugira ngo arusheho kubana natwe muri ibyo bintu byose bitugerageza, arusheho kutuba hafi mu bintu byose ducamo. Ariko bizakunda kubera ko tuzaba twamuhaye umwanya, kubera ko tuzaba twamwemereye tukamurarika kugira ngo atubere inkomezi muri uru rugendo. Ni ukuri pe ntago tuzabaho mu isi nk'aho twageze mu ijoro, oya, ahubwo turi mu isi duhatana, tugomba guhatana. Rero ntabwo tuzicara ngo ibintu ni amahoro, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, kuko uraryama uri muzima, wabyuka mu gitondo ukumva reka da, kumva ntiweguka, wari wapanze kuri bubyuke nk'ibisanzwe, ukajya mu kazi nk'ibisanzwe, ukajya mu mirimo nk'ibisanzwe, mu mirimo itandukanye ariko ntibikunde, cyangwa se ukajya kumva telefone iraguhamagara ati runaka yasinziriye. Ibyo byose ni ibintu rero bigenda birushaho kutugwirira twebwe nk'abantu, ariko duhumure, dukomere mu bintu byose waba uri gucamo, mu bikugerageza byose waba uri guhura nabyo. Reka nkubwire mu ijambo rimwe ngo komera, nkomeza kandi nanjye ngo ukomeze, kugira ngo turebe ko dushobora gusindagizanya kugeza ku munsi wo gucungurwa. Ijambo nari nabateguriye rero naho ndisoreje. Reka nsabe Imana kugira ngo irusheho kubana natwe, irusheho kubana n'abageragezwa, irusheho kubana n'abababaye, irusheho kubana n'abacitse intege, irusheho kubana n'abagerageza ntibikunda, ahubwo yongere kubongerera imbaraga. Abihebye bahumurize, ababuze ababo ibane nabo, abari mu kaga n'akarengane hirya no hino bose barushaho gukomezwa n'ijuru. Reka mubwire ngo wicike intege rero, komera, twaranya, kandi ijuru ririteguye kugira ngo ritwongere imbaraga. Ariko mu gihe twaryemereye tukararika Yesu mwiza kuko ari we muneshi, cyangwa se wabanje kugeragezwa ahubwo akatuneshereza. Reka mukomeze kugira ibihe byiza, kandi amahoro y'Imana ava kuri yo yonyine, ko ariyo yavuze ko amahoro itanga atameze nk'ay'abisi batanga. Reka ijuru rero rikomeze riduhe amahoro nyamahoro avuye kuri yo, kugira ngo arusheho gusana n'imitima yacu. Mwakoze kubana nanjye rero, nisanze Rida nk'uko tumaze kumenyerana, kandi ndizera ko muri buhirwe, mugakomeza guhirwa, kandi mbasabira guhirwa mu buryo bwose. Bye bye, naho ubutaha.